twongeye kubasuhuza muri iri joro ryo ku itariki icumi z'ukwezi kwa cumi na kumwe umwaka wa 2023 akomeje kubera imirwano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Igoma byakomeye, Abatutsi bakomeje kwicwa umunsi ku munsi, ndetse nkwibutsa ko muri iri joro umunsi wa 23 kuri uyu munsi wa none aribwo bafashe agace ka Sakina Sasu rivuze. Ubu rero tugiye gukomeza n'ubundi twakira mugenzi wacu uherereye mu gihugu cy'abaturanyi cya Congo agire icyo yatubwiraho ku makuru arenze aya tumaze kuba twabatangariza mu kanya gashize. Uraho Bwana Emmanuel aho ngaho umuseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo iri joro ku isaha y'isaha ine bimeze bite? Muraho neza abari i Rwanda. Ijoro ryo ku isaha y'isaha ine amakuru ahari ni uko umutwe wa 23 ubugana wageze isake nta ntambara yabayeho uyu munsi. Mbibutse ko nta mirwano yageze yaba hagati ya 23 cyangwa se FARDC nta warashe. Gusa ikindi nakubwira cyo nubwo M23 afashe isake itarashe ibamboho ibintu nibi cyane, aho ingabo za leta ya Kongo zikomeje kumisha ibisasu kandi nta ikiri kibazwa ni ukuntu hari kuraswa ndetse nta M23 biriyo. Bivuze se ko FARDC irimo iragendera irasa ahantu hatereye M23, ahubwo urebye kubagenzura neza biravugwa ko igice kurasamo ari gituwemo n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, by'umwihariko abo iyishinja ko baba ari abo mu bwoko bw'Abatutsi. Muri aya makuru turaza kugaruka n'ubundi ku makuru akomeye cyane tunasesengura cyane, dore ko ari amakuru akomeye cyane ngubwo umutwe wa 23 wafataga isake. Hari abasirikare ba MONUSCO ngo bagera muri batanu bafatiwe hagati. Byose uraza kubidusobanura uko bimeze, ndetse uraza no kudusobanurira Mushaki yaje kuyifata gute. Unakomeza utubwira naho muri Bambo ibikomeje kubabera, wongere kugaruka mu mujyi wa Goma utubwire uko byifashe ndetse n'uko buraye hameze ubu ku isaha y'isayine kuri itariki ya cumi z'ukwezi kwa cumi na kumwe. Urakomeza n'ubundi udusobanura byinshi byimbitse kuri aya makuru akomeye cyane, dore ko n'ubundi umutwe wa 23 ukomeje kugenda ugaragaza ko uri gusatira igisa n'intsinzi. Ibice byose bikikije umujyi wa Goma urashaka kubanza kubyigarurira kugira ngo ubone kuza kwinjira aho ngaho mu mujyi wa Goma, nta sasu rivuze kandi ukayifata mu buryo buyoroheye, kuko biravugwa ko ingabo za SADC zongeye kwisubiraho zikaramuka zije muri Congo. Ibintu byabera umutwe wa 23 bibi cyane bitewe n'uko SADC nayo yaba yongeyemo izindi mbaraga ku ruhande rwa FARDC wabara no uruhande rw'Abarundi, abashyiraho n'izi ngabo za Wagner Group ugashyiraho n'aba bacancho ugashyiraho n'izi nyeshyamba za Wazalendo cyangwa se FD n'indi mitwe igiye itandukanye irimo ya Pareco irimo ayo mitwe imishe mu Auto Defense isanzwe ifasha Congo. Byaba bibaye bibi cyane umutwe wa 23 utabanje gufata n'ubundi Goma hakiri kare. Nawe ni kubyumva cyangwa se SDEC n'ubundi nayo ntacyo yazaza gukora? Kinakubwira cyo ingabo za SADC niyo zaza M23 itarafata Goma ntabwo zahita zikora. Ibyo zakora byose ntabwo byahita bisubiza inyuma cyangwa bica intege umutwe M23, kuko noneho biragaragara ko ufite imbaraga tugereranyije n'ibyabaye 2012 ubwo uyu mutwe wirukanwaga ukoherezwa muri Uganda ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko bijya bivugwa. Iki nakubwira cyo n'ujya uvuga Wazalendo ujya uvuga ivuguruye, kuko kano kanya ifite urugero rugeze ku 2000 mu myitozo urimo uritegura urugamba bose bagiye gutera umutwe wa 23. Yego, nubwo ariyo yayo n'ubundi bakitoza bagira ibyabo tuzaduheruka bafite gahunda yo gufata yo gutera den nyuma tubongeye twumve bafite indi gahunda yuko bafashwe cyangwa se batangaza ko bakubiswe. Abo basirikare 2000 batozwa igihe kingana iki? Ni abasivile bisanzwe batozwa igihe nk'icy'abasirikare abamara umwaka wose bitoza? Nibyo koko, bano ba Wazalendo ntabwo bajya bamara umwaka bitoza, batozwa ibyumweru 2 ubundi bagafata intwaro bakajya ku rugamba rubahuza na M23. Ibyumweru 2 ndakeka bakiri abasivile kuko ntabwo bahangana n'ingabo zitoje umwaka, ndetse hari nimba bitoje igihe kirenze n'umwaka kongera n'abantu bitoje ibyumweru 2 nihandi usanga n'ubundi babamarira ku icumu umutwe wa 23 wagira ngo numvishe amasesenguzi aho ngaho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Nari ndi kumva amakuru y'igifaransa aho ngaho muri Congo
bikomeje kugenda bibaho ngaho. Radio Okapi yari yatumiye umusesenguzi wo muri Congo yari kumubaza ukuntu muri Congo byifashe. Numva ibintu bavuga kuri abo ba Wazalendo, bavuga ko n'ubundi badashoboye, ahubwo umutwe wa 23 noneho umuvuduko uriho bari kubarira ku kigero cy'imvura, ukuntu imvura yihuta wagira ngo ahubwo umiranyura mu byatsi karagira yiruka. Nawe niko ubibonaho ngaho mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo? Yabenda kamanda nshinge agati kuri icyo cy'izingabo za cyangwa se z'abantu y'umutwe wa Wazalendo, runo byuko rwitwa ba volontaire b'abakorana bushake biyita abakunda igihugu, nicyo burya Wazalendo cyangwa se repatriote bisobanuye. Bano rero bakaba nakubwiye ko bakora ikosi cyangwa se training z'icyumweru, ubundi bagafata intwaro bakajya ku rugamba. Si uko igisirikare cyangwa ngo kiyobewe ko umusirikare yari akeneye igihe kirekire cyo kwitoza cyangwa se cyo kwitegura intambara, ndetse nuko nabo bari kuri pressure y'umutwe mu Ventura, kandi bo babona ko buriya ingabo za leta ya Congo inyinshi zishoboye zakanashoboye urugamba ntabwo zirwana, ahubwo kugeza zirwane. Niyo mpamvu ubona habanze Wazalendo, FDLR, RUD Urunana, PARECO, yemwe hakazamo n'ingabo z'Abarundi nazo zisigaye zibanza ku rugamba, ari niyo mpamvu ubona zipfa ku bwinshi. Niyo mpamvu rero aba Wazalendo leta ya Congo ihita ibakorera ikintu cyitwa nko training y'ibyumweru bibiri byonyine, bakabongeramo aya magambo yabo: umwanzi ni Umututsi, umwanzi ni Umunyarwanda, umwanzi ni M23, ubundi byarangiza bakabaha intwaro. Noneho bo baza bazi ko nyine bo baje kurwana wari umuntu woroheje, kuko nakubwira ko FDLR yamaze kubashyiramo ya ngengabitekerezo yayo, basigaye bita ya M23 amazina nk'ayo FDLR yitaga Abanyarwanda muri Mata mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, ubwo aho ngaho mu Rwanda habaga Jenoside yakorewe Abatutsi. Rero niba ku myitozo bababwira ngo umwanzi ni inyenzi, bano bana b'abavolontari cyangwa se Abazalendo babumva ko nyine ubwo ngubwo atari umuntu ushamaje, atari umuntu ushoboye. Rero bakaza gutungurwa bageze mu rugamba bagasanga M23 iburyo irwanamo irakotana, ntago isubira inyuma, hano bwizi gucika intege, icyo cyo nakikubwira. Muhanga na zero up to hero idacitse intege itanasubira inyuma itarekuye. Amakuru avuga ko n'ubundi M23 ifata sake hari abasirikare bagera kuri batanu bafatiwemo aho hagati, ni umutwe M23 aho bafashe ase ibyo. Niba koko M23 bafashe izo ngabo za MONUSCO, ntabwo byaje kuyigeraho ingaruka ikomeye cyane? Nibyo koko, ibyo ingabo za MONUSCO zigera kuri eshanu zaba zafashwe n'umutwe M23 nabyo byaje gutangazwa mu masaha yatambutse. Ariko icyo nakubwira cyo kuri byo ni uko hari mugenzi wanjye uriyo naje kubaza, akambwira ko atari byo, ahubwo byari byikaza kuba ko abasirikare batanu MONUSCO yari yakoze ibarura irababura. Nyamara amakuru yaje kumenyekana yuko imodoka yari yabapfiriyeho ubwo bavaga Isaki bahunga M23 imaze kuhafata. Rero hahita hatangira gutangazwa amakuru ko bashobora kuba bafatiriwe na M23, nk'uko ijya ibigenza yafasha abasirikare b'Abarundi, ifata FDLR, ifata FARDC. Abazalendo bo ni uruca abantu bari bafata, bityo rero abasirikare ba MONUSCO babuze bari bagize ngo ni M23 bafashe, nyamara baje kuhagera batinzeho iminota, ngo bivugwa ko hari imodoka bari yapfiriye mu nzira. Yego. Turabona n'ubundi buri kwira cyane, n'ubundi turaza kuguhamagara mu gitondo ugira amakuru menshi udutangarizaho, kuko amasaha ndi kubona ari gukura hano mu gihe cy'u Rwanda. Ubu ngubu bimaze kuba isaha 4:40 z'ijoro, urumva ko umunsi uri hafi kuba wakirika. Rero kangushimire ukomeje udushakire andi makuru ku munsi w'ejo, ubwo tuzakuvugisha n'ubaramukiye ku kibuga cy'imirwano kugera n'ubundi byinshi udutangariza. Yego, nawe murakoze cyane. Natwe icyo dukora ni ukomeza dutohoza dushakisha andi makuru mashyashya aturutse hano ku rugamba rukomatanyije imitwe yombi, yaba M23 ndetse yemwe n'ingabo za leta n'abafatanyije biyise Auto Defense.